akangaka rero mu rwego rwo kumubinda cyangwa ibyo kubindi na mucaro za Nyabihu aka ni ka toilette kumwe ka bebe na muzanye nagasahane kumwana dude akaba kita pa muri make ni ka toilette kumwana natangira kwituma mako twabonaga mucaro w'ukuntu ngewe mama yanerekaga kumagu Goda kasana ariko mama yandambikaga kubirenge yituma nicaye kubirenge ariko aka umwana yituma neza yicaye rwose abana babasimo mu mujyo kiga ariko nawe bunije bakwiranja mu gitondo bakajyana hanze ukirwana mu gitondo bakajyana kuri toilette bakunyirwa kaza bakagukoza neza ukagapfundikira mu nzu njye nawe bakwiranja mu watinye wo gusohoka wenda hanze harimo umukwabu bakwirwanaho da I'm going to go to the house. Kando gasiye tero kuva urajura mwicazanga umwicaze wa dede yegamire yarangiza acururire mu hano yarangiza pfundikire eh kuki wamwisimanze kuki wamwise imanze kozaba umusirikare ukomeye mu mari wa kuki wese mukazaba umusirikare ndagapfusha rukana umusirikare numukobwa numuhungu azakabira igihugu cyacu numusirikare wabyaye komando ndagapfusha numumarine sawa gose ubuze yagwita tangira kumwigisha koko umva reka banza komere deza debe gufaga be ngicuma Ubonda namara gukobera wadite Zaje ndabujana mu mutazi bure buru dukufukira kara mwirukishe yakango yaje kunduditsa imbavu nako nakuturitsa imbavu ariko serious rinyogwe hacya mu fata nawe ririje nari wumbira urwago rwanje runa rwago yabi wacu buriya nari wumbira urwago rwa bitoki rw'umwimbe hano nyanyu wari umukobwa mbonye afite impfundiko wagira ngo numuze pantere niba Nga bakina kuri gatanu. Ewewe, baratsindagiye. Sawa sawa. Umva iyo mukobwa rero yitwa Rine yarankunze cyane ari gushaka ngo murongore ngo tujye ku murenge dusezerane ngo tuvange umutungo naratse. Tujye kuvanga umutungo naratse. Uwe yarova. Si ubugore waje. Se ku murenge ta. Naratsezeranye ko mukunda ntiyazataba ari abana ku giti yaba cana ndaka ujye bimubwira yaba twika ndakapfusha rukana nicyo gihe duherukane bagiye duherukana turi kumwe na nyina w'abapape tukugera hano Nyabihu wabona uruvuze bagiye kungupita igisuzi benshi mu baci batanga ubuhamya nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye mwabyiyumviye n'ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina bakoze urugendo TV ngira ngo murabibona nyuma y'urugendo toroshye guturuka mu mujyi wa Kigali yaka yampamagaye arambwira ngo hari ahantu nshaka kukujyana gusa byanunguye aho yanabonye ndenze Kigali ndenze Shyorongi ndenze Musanze ngiye kubona mbona ngeze Nyabihu yaka nawe wanguye gitumo oya ni ukuvuga ngo ngewe umuvandimwe nyogoye urabona yibarutse umwana yego sinabona uburyo bwo kumusura niyo mpamvu naguhamagaye ndavuga ati umfashe umwentatayina urugendo TV umfashe rwose inyogoye musure mu bushobozi buke mfite yego ngira icyo mugeza mu bushobozi bwanjye nk'uko uburyo nifite yego wawo ni byiza cyane inyogoye turakwakiriye ku rugendo TV nibyo koko ndabona uri kumwe na yaka rwose yaka yakango yaje kunduditsa imbavu nako nakuturitsa imbavu ariko
Serious, Rinogu. Hachamu. Fatanari. Narium, Burgabur band. Runaguabur, you are Churi and Narium, Burgabur band to Chibum. The Kanduku. Probably at Kabichi, the thing it quarrels. Go, Ranarium, Burgabur, Rumicharu. Sumese one. Rugo, Shatniza Jabza was it. Neither Mitsis I was in me. Recollect. Who won a good of a new walk home? Names of Richard. Umbabari furniture and a car in Nadalu Machetu. Nituku Yabusu Kiramukaga. Kakan was in your way. Not as a Arapa Bagarati. Zanira kwa kakoje. Ni zanijira honga. Zasanje wane guri urugwagwa rwiza rufite umuneke. Urugwagwa rwa bitoki rwose. Kuko nyo urugwagwa niko rwandise. Ye natangiye kunwa ku rwagwa mama metse mu mugo. Reka reka. Kwa ko ni mama bamusogongezaga. Yahitaga nsogongeza nange ndi mu mugo. Buriya nkunda urugwagwa niko rwandise. Yego. None nabaga ndi kurya ikijumba mu rugo gitogoshije n'umusogo. Ni cupa rwagwa ryiza ry'umwimerere. Riri hafa uha. Yego. Inyogo? Yola. Harabantu benshi bakurugenda TV bari bagukumbuye basuhuze. Abantu badukundaga cyane nanje ndabakunze cyane. Imana ibaride kandi bahumugishe. Ikuko nanje ndabakundaga cyane. Babwire ko wanabyaye. Ndagapfusha rukara. Umusirikare. N'umukobwa. N'umuhungu. N'umusirikare. N'umusirikare. Wabyaye komando. Ndagapfusha. N'umubarire. Sawa. Rwose. Ubuziye gutangira kumwigisha koko. Umva reka banza komere deza ndabagufaga be nk'icyuma. Ubona namara gukobera wedit. Zajya ndakujyana mu musozi muremure tukipfushe rukara mwirukishe. Reka reka. Shirukanga manzi we. Mwirukaze. Mwirukanga mujya hese. Uzajya mwirukanga hazamuka cyangwa hamanuka. Amamanuka mazamuka intambike. Ajaja kubita hirya no hirya. Wagwa no rwa mugani wa bunda kugura mugire cyo kugira ngo bwo no rwa mape kwa gutunga aje ndagapfusha ruka dude niko yola none se umwana yitwa nde namwise imena manzi asalamu shavili ora yo babaze shukara ngo yakana ya manzi Assalamu Shavi irinde nire manzi imena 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 manzi Assalamu Shavi Assalamu Shavi doko usharuka Assalamu Shavila kose kwita amazina nanye zaguhamagara uzunyitiro nibyo nanye nejo bundi nibyo nanye nejo bundi nyibaruka umwana w'umukomando rwose okay nawe satine kora ngiye wenyabyo rero buri abamunyamakuru nge ndi kubona ndi burare nyabyo kubera iki reka nzagarukije kuko urwango ruraryoshye ndakapfushira uya wanzuye nuturika rwajyaba ndakapfushira urwango akose mugira namateke ndi muze gutugusa amateke bishyimbo na mugira amateke gama bwayisi mongerekere w'umushogo akabaho na gandi gitwaga amabungu amabungu sha amabungu yiwacu masi ubundi ugereke n'umushogo okay nibidodo none uje mugiye cyiza uje mugiye cyiza umushogoro guru gushogore kandi waro makurya umushogoro ubu ngo bishingo namateke cyano hari umuriro ugereke amateke kweri ko ndi bishingo biri kuzanga ufata amateke uyabize ubundi ugereke w'umushogo nibyo niwe uri gukaranga ubundi njewe n'ubundi umushogoro ntabwo wagukaranga njewe ndi ya mpoko iki bishingo Ndiya mavuta nuko ngeze mu cyaga gwabize kumaze kubirirwa washize mihikukuri ehe gadata wewe ndiya mavuta ndiya mavuta ngeze mu mujyi wa Kigali reka reka ariko ari abakobwa nabonye hano hanza
hano yari wari umukobwa mbonye afite impfundiko wagira ngo numute pantere niba niba bakina kuri gatanu ewewe baratsindagiye kampaye wagira ngo numukarate banobo bagukubisa igipfunsi wahita udandabirana umukobwa mbonye afite impfundiko Akinya kazi watwa Wiki Akinya kazi hakachubuka wafukuti yakamwa kokoda humani yakubyinira ugashuba mutayagira apaye Wiki urebe bisoko urebe bigirazi mu mubwira uti wakinya kazi wangumiwe urebe ukudera zunguze gitubara kubita kirega siragira ni cyagwa habugira ndaka ahaga bazi kutira cyane eh mama wagira bakubyinira ikinimba Basi kubyina ikinimba ntiwarora barabyinaga bagashingishira bagashingishira ukabona ibitugura bizamuye aca n'umugaru n'abakobwa bacu bacaga umugaru yasabaze gutumugara kego bada yacu iyo banyambitse ibisage by'umweru iterengera inca kumugara agapfusha rukara umugara wawe uca gute twereka uko babigenza basi yewe umva hano nta kigage mugire hano nta kintu kitabaga muri nyabihu Nikigati gwagwa musiruru uja urwaga rwo rurarabije ahubwo umusururu n'ese yaka urabiba byose burangiye ukigage burangiye wacu gicu kirahari aho bita igicu igikosi cikigage ni gage nico nabyukiraga mu gitondo umusururu igikosi na amafaranga magana kwa kuno umuntu ajya kunywa icyayi mu gitondo muri kuzu ukagisha ugacu nabyukiraga ku kigage namavuta mavuta ngiye mama nago yarazi gukaranga Jero ndi yakamwana naje ndajya nibyo birimo amavuta na pure pada barigarite ndakubwiye ikigari ngiye byenda kunye cyari ku mana ngiyewe nkumbuye umusogoro urumva ndode yakamwe ko abaye mutoya ugeretse ku mateke ndode ho nyabihona uhaba ugeretse ku mateke umuyaga guraguha zari ukuntu nzava hano nkomi cyane None se yaka kuvuze ngo nawe uri hafi kubyara ubu inyogo ye wamubwiye akurambagiriza umukobwa mbonye umukobwa inaha yaba ari amahirwe ndamutse mbonye umukobwa ina uyu se niba ushaka kunesha umutwe mukabwira mwita uyu si sheri alo sheri wawe ninde uzi ko ari umukobwa yego Ni meza. Ni sheri wawe? Arin. Wa mwese afite umuservitarine. Ni Arin, buretse nagiye gusura inyogoye. Nagiye gusura inyogoye. Yabyaye umwana w'umuhungu. Nagiye kumusura ku bushobozi buke bwanjye mfite. Ngira icyo mugenere. Yego. Wabyumvise? Sawa sawa Arine turakugana kansoza ikiganiro. Sawa sawa. Umva uyu mukobwa rero yitwa Arine yarankunze cyane ari gushaka ngo murongore ngo tujye ku murenge dusezerane ngo tuvange umutungo naratse. Tujye kuvanga umutungo naraye. Uyu we yaravanze. Yavanze umutungo. Yego warasezeranye iyi. Si umugore wanjye yavuye ku murenge da yarasezeranye atabwiye ko mukunda ntiyazataba ari abana ku giti yaba cana ndaka ujye bimubwira yo cana yaba twika ndakapfusha ruka yode niko yaba n'ubuntu kugenda gake gake n'amafuta abagore yakwambitse n'impeta ndagapfusha ruka n'abantu mufite abagore sha ntamwe sha muri abantu b'abagabo pe ubu ngubu sigaye ugendera ku murongo ntabwo ari byawe nibyo byabasindiraga umusanzu uzatahije ubu ni kuri gahunda iyi nta nubwo nkinywa abana mu ni ukunywa gake ku bw'inda zacu zaturaniye singiye kushwanyuka kibanza atazaburara umva rero inyogwesha siriya siri nari ngukumbe niyo mpamvu nahamagaye urugendo tv kugira ngo tuganire urabizi duherukana ndumva ari nko mu kwa kabiri tari mu kwa gatatu n'icyo gihe duherukane bagiye duherukana turi kumwe na nyina w'abapape tukugera hano nyabihu wabona uruvuze bagiye kumva ubita igisuzi
Yo mambo navuze ati rero wariwe uramwirikije ko kanongere ngarukane n'urugendo TV mu bushobozi buke mfite nubwo wenda naguhembye ariko mu bubasha buke mfite ndebe icyo nange nakora nibyo koko kandi urakoze rwose uko naraguhamagaye nakubwira ati uzanegura urwagwa rwa bitoki rufite umuneke ngo urongere usome wayaka serious asaro raryoshye rumeze neza urwagwa narabimbwiraga yaje akagera iwacu ta umva ntabwo yanwa inzoga ya isango umunsi rero nakugendereye kandi ndara ntabwo ndasubirana n'abagabo ikigali ndarara turari turi guturika mu rwagwa ve hano rwose nipyo kuko ikigali urwagwa rwawo urahenze ukinwera za mitsi none se nyoko ngo wazivuyeho jewe mwagagake mwagagake rwose ntabwo ibigabi wegawe uturika byo rwose abantu nabo bafite abantu uturitse aka abantu namwakira ntera abantu nabo namwakira rukunzuru wiro dukunda cyane kwanza kibonye bakimuhaya akacicara ho dakafusha bonye duze no kuragi ukacicara ku mugongo gwacu cyane shokoje ikimase simasanye n'icyo n'icyo kujyana ku bushi yo cyamuze guhaga mvugaga inka nkabona kiravumeye ndase iyo nsanga ufite inyana nari gutama none ikamye maze kuyihumuza none ufite ikimase iko kifelezi kifelezi Friesland ni gikone se kirako ni kinyama ni kinyama ni kinyage yabo ni kinyegabo yewe we bas abantu bangi rero mwabantu uti kuyivugira se eh bayi karukera bayi kwaje yivugira twumva zivugaga zigacumugara bo so rero ne nuko byagenze nyaguye rwose ndishimye kunyira kubona kandi nkaba nishimye ko umugore wa yarabyamahoro mwese hamwe mwabyamahoro Imana ihabwe icyubahiro si mpamvu na misa ku mazina ndumva nakugezaho ku bushobozi bwanjye nari mfite kandi nkwereke hano nakugeneye ku bubasha bwanjye buke mfite n'imbaraga zanjye kandi icyo ngezaho yego nakuvuga ngo ibi nibyo yamuzaniye nakuvuga ngo aka nakadobo ko kwagira mu mana ukamushyiramo utuzi dushyushye maze ashyushye umwana agakaraba neza nibyo ko aka ngaka rero mu rwego rwo kumubinda yaba nibyo kubindi naha mu cyaro za Nyabiko aka ni ka tuwareti kumwa ka bebe namuzaniye kandi bakita gute inyogo nagasane kumwana George akaba kita pa muri make ni ka toilette kumwana natangira kwituma bako babaraga mu cyaro aho kuno ngiwe mama yanerekaga kumaguru ngo nagasane hari kuno mama yandambikaga kubirenge yituma nicaye kubirenge ariko aka umwana yituma neza yicaye rwose abana babasimo mu buryo wa Kigali nuko nari meze wa mugabo yego ariko nawe bunije bakwiyaranja mu gitondo bakajyana hanze n'umuntu mukuru kwice yo kahita gasandara n'ushobora gusutama rwose uciyaranja ukirwana mu gitondo bakajyana kuri toilette bakunyira bakaza bakakoza neza ukagapfundikira mu nzu njye nawe wakwiyaranja mu wati niwe gusohoka wenda hanze harimo umukwabu wakwirwanaho da wakwiyaranja ukongera gupfundikira mu gitondo madamu akagajyana hanze akajyana kuri toilette akongera akakoza neza ubundi akagarura umwana agakoresha ku mwana nuko nari meze rero nshuti urakoze cyane urakoze ubako nta gake nagasare kugana ko kwituma ntabara ko gushyira utazaruriramo ibiryo abantu ko gutako kwitumamo ko kwitumamo ese ndiye ngo subwo bambere ukabonye yego nzaje ndamwicaza nuko umwicaza aho ngaho rwose akabisoreza aho ngaho ejo utazakubita nk'ikijumba nangwa ugakubitamo mwibirayi oya nako kwitumamo dore na madamu wa inyogo ye nawe yaje
Mazida kuruzo nyugicheza mwaka kabageti muko. Uraka akarero nafundaza ni umwana natangira kwa kuri kujya yaranjura bona kera nanjye arukuntu mama yanyicazaga ku birenge babisoreza mu birenge bye ariko akangaka ni uzajya wicaza rube dore nakadobu nakuzaniye ko kujya umushyira mutuzi dushyushye kumuhagira neza mama dere nakire rwose mama mama dore nuko narimeze rero mama manzi mama manzi nuko narimeze rwose mama manzi ni mushobozi nari mfite utuka vrema asante sana kandi mwe umwana zakura amahoro cyo nabifuza gusa muzabyare hungu nakoko wani murabafite mama manzi amakuru umeze neza egera hino tukuvugane yakegera gutse mwegera hano nawe amakuru ni meza so sama dukurikiye ku rugendo TV asubiza kanyombya Nayaka, namwe mwese ndi kubona hano. Yego. Asinyuza Raisa ni boy nuko tuba turi kumwe. Yego, mutwaye wawe. Nabari n'inshuti zacu. Hari n'abantu bari kutureba bagukunda cyane. Baba ku isi hose. Gashimira Nayago agire kwihangana. Yego. None se nyuma yuko inyogoye avuye Kigali Namenye ko yago yageze ibyago. Ahubwo yatubwiye ariko baratubwiye niyo mpamvu nakumubwira ngo agire kuyanga. Yaza kutubwira tuba twaragiye. Yego. Rero yaka yaje kubasura dore ko kandi yabazaniye. Urakazi? Urakazi, ndagira ngo nkubone. Bakita gute? Ago kazi. Ntabwo nemera akaza nimubwiye izina ryako. Mubwire. Akunga ko nako manzi nako jaje ari charahadu kaduga siete rukuba urajura mwicazanga umwicaze wa dede yegamire yaragiza acururire muhano yarangiza pfundikire uje kugasuka haramu musarane wongere ugakoze wa dede kongere gasubire gushasha iko kamaro kacu wabyumvise no kita po France yego ngo warabyaye umwana mwita bamwita ngo mwita yago tivisho yago tivisho imeni manzi islamu shavir ni kumwe yitwa afite amazina menshi yongeye wani ryaya yago tivisho Kuti wa mwisa yako TV show? Uwe ni riezi na mwisa mwaka ya mazina yosi? Jewe. Mjena sena ya kwa mwisa. Uro mwa umwe ya azanya, uwe wazanya yae mazina ise ya mwisa azana yae? Jewe. Azanya imazi. Uwe azana ya TV show. Islamu shavir. Wee, kuti wa mwisa imazi? Kuti wa mwisa imazi? Kazawa umusirikare ukomeye mu Mariya. Wow! Kuki wahisemo kazawa umusirikare? Kubera iki? Nuko tuzikunda. Mukunda ingabo. Wow, ni byiza cyane. Ya karero mwamwakiriye ngo mwamwakirije urwago. Oya narindi ukumbere rwose nge nahamagaye nyogwe ndamubwira ati ninza rwose ibyo mitsingi narazihaze za turubo za sikore narazihaze uzamereza urwago rwa bitoki kuko nirwo rwandeze rwose kandi koko nge namavuta ntangiye kwarya ngeze isigara mama nabwo yarazi gukara kwaryaga mama misa ku cyumweru ku munsi w'isoko gusa wacu muri zanjye habagaye amavuta gamamesa Mamesa meza ryo kimwimerera ingutsi didi n'uhondo rushina. Amamesa ina arahaba. Garahendaga. Agangana nakagafuniko oh nijan. Inteko iteka gahuri. Bura mamesa musombe n'ibyo ntibikore. Baba wishobye ukavanga n'ubuto. Ndakubwiye isombe biremeye. None wakubita kukawu. Ndakubwiye umwana wabyaye wa mwi. Reka reka. Yakaya hana mwima ndakafunje. Yakaya hana juga ndakabure kada kafunje. Yakaki akar. Akimwana ibyare. Nango kumuci.
isombe n'umuceri isombe imeze neza ubundi mwebe isombe itari mu amavuta bayita isombe itambaye ikariso isombe itagira amavuta nta karisi bayama ariko isombe bakubisemo amamesa ugakubitamo ubuto bakubitamo ikintu bita umufuko cyangwa bakubitamo ikintu ndakubwiye ngo iyo sombe iba yambaye ikariso iba yujuje ubuziranenge none wamena ku muceri cyangwa wamena ku kawunga cyangwa ukamena ku birayi bitogosheje byabize ndakubwiye ngo niwo ruzingi umuruba watsi serias kuruba wa ryose niko ni wane ngo yaje kugukanda inkanda ewa murabungira ndakufuka rimeze mwana mama shimira n'icyo twazanye nshimira n'abakunzi b'urugendo TV atuka vraiment mu bushobozi bwanjye buke nari mfite nuko nari meze nazanye po n'indobo asansa na keye uragiye niko nyarwa mu kiganiro murazi ngo Dite Brian ngo yagukanza amabyo aragakanda yaragaturikije rai byagenze yaragakonyonye byagenze yaragakuyeho daka agaki imbavu zanje magara kanje yaragajanye daka ego bukoko yarandi gasi yaranyishera mvanye muru dukuti yaranshoje duku ibana yadinze daka koko Dite Brian Salamos asagote tumbwiye ufite umubiri rwose wishushanyije ndakakufusha birani bikise babyita na amabara gameze nka gagisirikare babyita ngo tatuwaje nibyo ngo niki tatuwaje nibyo koko yego no ku maguru no ku kaboko hose yagashize afite amahere n'umubiri rwose hano aha hano no ku mpango banza ririho nzaje kureba neza uzaje kureba nibyo dusoza n'icyo wabwira badukurikiye abantu badukundaga cyane bo ku Rugendo TV turabakundaga cyane n'umutima wacu tubakundaga ibihe byose ibihe byose tuzahora turi kubashima turi no kubasuhuza yego dushimye uburyo twakiriye hanga mu rugo iwawe inyogo turagushimiye cyane nanjye nabashimiye cyane namwe turabashimiye yego shuti bakunze Rugendo TV turashimiye mwese mwakuri iki kiganiro cya Yaka yari yasuye inyogoye murabizi ko inyogoye muri iyi minsi yabyaye afite umwana w'umuhungu amwita Manzi irindi bakaba bamwita ngo Yago TV show imena asalamu Shavid ya turabashimiye mwese ngiye ndi kamana iri nkuko bisanzwe ninge dusanze tubananga ku Rugendo TV behind the camera ndi kumwe na Claude Chacha.